Muri make tuzanye topic ivuga ngo usanze umugabo wawe cyangwa umugore wawe anyara ku buriri nk'ikibazo. Ntabwo turi buze kwirengagiza ko ari ikibazo ariko utarabimenye mbere. Mu kibana ukahita usanga icyo kibazo aragifite wabyitwara ngo. Ubuse nyambara abizi ko mukunda. Ubuse arabizi ko twitiranwa muri iyi minsi. Uzabimubwire. Nasha he? Uzamuhamagara ubimubwire. Nashakishe nimero. Ufite nimero ye ya nabona aka kavideo, nabona aka kavideo waza. Aka kavideo mumbare ni kamugera. Mubwire ngo misirwa. Waramusariye se? Ni crush once. Crush se umukobwa agira crush mugenzi? Yeah. Twigeze gukora ikiganiro ukabyanga ngo ibintu ngo by'abakobwa bakunda n'abandi bakobwa ngo bigera gute? Nese kuba umuntu muri inshuti bihure hehe? Saho bihera se? Saho bihera? Bihera? Nyamara nyagise wasanga turi ishi. Ura crushinga nyambo, wa crushinze Mitsutsu bas. Eh Mitsutsu zikuna umukundo? Eh? Nkuzi ngo iki? Mitsutsu. Eh? Amagambo ari kuvuga ari kukika. Hey kada. Mpamagara kuri telefoni ntabwo ndi kukumva. Okay, hi Rwanda. Hi. Mumeze mte. How are you? Nakomeye. Miss Ruganze poetess. Miss Ruganze. Ako se nta kantu wadutamo kumuvugo buriya ra? Kabantu baba sizi ngo bahorane inganzo aho bicaye hose naho bahagaze. Ya nawe mbikora kubera ubimbwiye birizana. Birizana? Eh. Reka simbikubwiye. Dukomeze. Meze neza? Yeah, I'm fine. Urakomeye? Meze bon. Hanye nuko. Neza cyane. Cyane. Okay. Ibintu ndabona rwose byavanza neza gusa hari icyunzwe. Kristo yeza kuzwa. Nimba nawe uri ku cyunzwe. Eh, iteka ryose. Assalamu alaikum. Undebe neza. Uri kubona nsanande? Turafi. Urasa nka fiyete. Hahiye bari kumbwira ngo ndasungo nsana nyamba. Eka da. Nzi ukuntu naramukunda se. Hey. Tuzapanga agafilime se tubatume duhuze proje. Nyambo ndagukunda cyane. Ntabwo tuzahura wande. Tuzahura. Bampamagara nyambo. Hey. By'umwihariko mu kazi. Niko nyambo. Aho dukorana. Uri nyambo se wowe? Ya nditaba mba numva ndi na proud yawe. Ariko nyambo ngo ni na sawa kabira ngo nyambo. Ni iki nyambo? Nyambo si inka? Nyambo. Inka y'inyambo. Yes. Ehe. Yego nyambo. Niko nyambo. Ufite nyambo se? Agasombe. Achir. Yes. Mwanjani nyambo ore kila maana. Oh yes. Kila maana fito mwanyo. Kadi kila maana ni nagaru mwanyo wanyamu. Kila maana ni se no mwanyo wanyamu. Hei bako nze kuchina mwri skributi aru mwanyo. Oh ya. Nini just wate letano. Mwanyo. Hei. Kila maana ya jie kora mafilime meeshe atereta nyambo. Kiramani ndamwenye. Ari niyo nigeze kubona bagize ba umwe ari impumyi, nyamba ari impumyi. Yego sha, my heart. Icyo nyambo yakundaga ndekiramani. Yeye yani. Aya nyambo si ari impumyi. Nyina ari mu misho nyambo dufuna. Mungu mungu na kwanzo kanura kontambana. Yanik. Ekata. Yanik ari yarabuze. Yes, reka tugaruke mu kiganiro cyacu. Ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu bijye bitandukanye bijyanye n'urukundo. Mibandire ki? Ubuse nyambara abizi ko mukunda. Ubuse arabizi ko twitiranwa muri iyi minsi. Uzabimubwire. Nasha he? Uzamuhamagara ubimubwire.
bashakisha nimero. Ufite nimero ye ya nabona aka kavideo, nabona aka kavideo waza. Aka kavideo mumbare ni kamugera. Mubwire ngo misiruga. Waramusariye se. Ni crush once. Crush se umukobwa agira crush mugenzi. Yeah. Twigeze gukora ikiganiro ukabyanga ngo ibintu ngo by'abakobwa bakunda n'abandi bakobwa ngo bigera gute. Nese kuba umuntu muri inshuti bihure hehe. Saho bihera se. Saho bihera. Bihera. Ni gute ubura agira crush mugenzi we? Bahuje igitse. Agira crush. Ubwo nanjye nishyize muri ya context nyine nk'iyo wari urimo uvuga ngo abakobwa babana n'abandi bakobwa ngo ni ikibazo. Oya nse mu mabwa. Ese crush atiriste we ni ubucuti. Ese inshuti zira crashinga. Ya, bivuze muri ubwo buryo ariko twese tubizeranye uko just kuba muri inshuti. Ubuse ko kuko tujya duhara tubuze umwe best high best. Asha bahungu bagenzi bajye sha yewe yewe. Ubuse wangiriye crash bus. Ubuse ubu ngubu. Dusigaye dusuhuzanya umuhungu cyo biba bivuze se ko mukundana. Eh. Yeah. Just kuba muri inshuti mwishimiranye ni ibyo ngibyo sinaho bigarukiye. Bakobwa rwose aho kujya mu crashing abakobwa bandi ko duhari mwa du crash wa crashing. Turaba crashing ku ngufu biziza. Cyangwa namwe mu du crash mwese mura du crashing mutubaze. Ara go crashing nyambo wa crashing the basi nuza. Nuza nyakso cyaga. Yamara nyagise wasanga kuri crashing nyambo wa crashing the mitsutsu bus. Eh mitsutsu zuko numukundo. Eh muza kuki? Mitsutsu. Eh? Amagambo ari kuvuga ari kuki? Hey kada. Mama gara kuri telefone nawe ndi kukunda. Ya uba mitsutsu ndi kukunda rero umva byatari. Tuzashaka uburyo dutegura aga filme k'ibintu by'urukundo tutu. Abakunzi bacu dari ibiganiro bimaze kuba byinshi. Tuzabategura no dufilme bajye birebera. Ibi tuvuga tubyactingemo turebe ibyo ari byo. Yes. Yes, karagaciyemo twari tubanje guca mu by'imyidagaduro ya sinema nabyo biba bikendewe ngira ngo mwese mugenda mubireba abantu bafite ibyo bakunda amafilme iki byose. Natwe turabireba kandi turabakunda ababikene. Ya so reka twigarukije Israel mbonye baramaje ngo ese ngo ni ihe ndirimbo itari gospel uzi nyine ukunda uzi no kuririmba yego muhere psychologist uwe ni ihe ndirimbo itari gospel itari gospel uzi ukunda kuririmba uzi kuririmba nyine ikinyafu nzakubita ikinyafu aya siko bayikwiye Nako nyizi neza yuko nziki indirimbo yitwa ikinyafu munda kuyumva. Oya ndi kuvuga indirimbo z'kuririmba. Oya kuririmba. Kira ngo naducishirizeho gato. Cha. Kuririmba suko. Sorry. Ikimana ifatanyirije. Nawushobora. Tubakunda n'ubuzi yose ni gospel uyu munsi rero harageze ko tuva muri zo ubuze tugaharanira urukundo rwacu bene umuryango babona ndakwambiriye ngo umugore wanje mba umugabo wawe barazengera no guhemukira wahirwe no mu marushwa urwaye cyangwa ukomeye sha reka twe kugumya gutindira abakunzi bacu bategereje topic tugiye kubageza nange zambase ubutaha uzatubwira nawe iyo ukunda cyangwa se ushobora kuturirimbira ku rimwe na rimwe hari igihe wakubaza ikibazo ukumva kiragutunguye kandi wari usanzwe unaziza ari nyinshi bikakujaba ngo ntahe n'ibyuha ku munsi w'isoko ahore ugiye kuvugishwa ndarya inyama ndakurahiye mbaza ngo tugiye kuvuga ku ihe topic ha sasa waruzi ko hari abantu bakuru banyara kuburire how bagira bate banyara kuburire akuze ariko abarwaye afite ikibazo turaza kubireba ariko akenshi nyine abarwaye of course ko ibi ni normal nta muntu mukuru nyara kuburire subu papexi n'umwana utangiye mu ishuri ryo mu wa mbere primary
mukoresha amasashe rero yo gusasira pampa. Boy, bishobora kuba kubera uburwayi busanzwe bw'umubiri, bishobora no kuba kubera uburwayi. Ubwo burwayi nabwo buri bimeze gusa. Iyo ni diabete ariko n'umuna natubeshye. Okay, yes. Mhm. Uburwayi bushobora kubamo ibice bitandukanye. Yego. Hari bushobora kuba uburwayi busanzwe nyine bw'umubiri bitewe n'ikibazo runaka umuntu afite, cyangwa se kikaba n'ubundi burwayi tutajya tugarukaho cyane ariko nabwo buriho bwo mu mutwe bushobora gutuma umuntu agira icyo kibazo, n'ibindi n'izindi mpamvu nyinshi tutari buze kwinjiramo kubera ko abaganga bashobora kubikwicara bakabisobanura neza, cyangwa se ukajya na muganga turaza kubibona ko umuntu ashobora no kujya kwa muganga bakamukurikirana bakanza akareba n'iki gitera icyo kibazo. Gusa umuntu mukuru ashobora kunyara, ari mukuru abana n'umugore we cyangwa umugabo we. Kandi ntago bireba ngo ni umugore unyara ku buryo cyangwa umugabo yakore, ariko usanzwe hari n'ibindi byo kunyara dusanzwe tuzi. Ngo tubaze tubitandukanye rero, biriya nta birimo sibyo. Isanzwe bakuzi bacu musanzwe muzi ibyo kunyara byo nta biriho. Tugiye kureba kuba umuntu mukuru yanyara ku buriri akenshi aryamye nimugoroba, kumwe tujya kuryama nimugoroba se nibwo yahanyara gusa no ku manywa aryamye yahanyara. Ake ehe na ku manywa birashoboka ko hari nk'abantu bakora ijoro bakaryama ku manywa. Fa kuba wowe waguye agacuka karyama ugasinzira wakwicura ugasanga wabutoheje. So dufite hano topic, ukundanye n'umuntu sibyo? Murakundanye ntabwo mwagize umwanya wo guhura ngo we wanamusura rimwe na rimwe urare ubone ko anyara kurira ku ijoro rya mbere mwikoze ubukwe arabutoheje wenda ni umugabo wawe arabutoheje ijoro icyo gitondo wakwiyumva wabyakira gute? Muri make tuzanye topic ivuga ngo usanze umugabo wawe cyangwa umugore wawe anyara ku buriri nk'ikibazo, ntabwo turi buze kwirengagiza ko ari ikibazo ariko utarabimenye mbere mu kibana ukahita usanga icyo kibazo aragifite wabyitwara mu gute? Mutubwire Miss Ruganze rero mva ko wigenje wabyitwara usanze shusho be wawe karabaye kameze gutyo abyihanganira cyangwa ntiwabyihagane? Nabyihanganira kereka ari ibintu ari ubwe wabyigize wabyikoze. Namuvuza ubwo amasuku agakomera mu rugo uri kumva? Fiye tubwiza nyukuri wabyakira gute ukibibona gutyo? Nyine byambabaza pe nkumva birantunguye mbese nkamubwira ati batubiganire unyara ku buriri. Oya iki kiye kibazo mbwiza ukuri kuki utambwiye? Mbese ni ibintu bije ubu byari bisanzwe bikubaho bimeze bite? Wenda ati bijyanye bisanzwe bimbaho. Utabimbwiye se? Utabimbwiye wenda ati nari mfite ubwoba ko nakubura kandi gukunda kandi nanjye ntabwo ari njyenyine nibirikora. Kifata ku muntu avuga ati none se mu rugo iwanyu wari ubaye huteye mu buriri bwawe se bwo nta mwuka byazanaga mu rugo nyine? Wenda akansobanurira gusa nyine twasha aho tubimenye. Yes, nashaka ubuvuzi bwihuse. Yes, ni kubyumva ni ikibazo kinakomeye cyane. Biba bitoroshye ariko se ikibazo runaka umuntu atanagizemo uruhare ntabwo cyagakwiye gutuma relationship mwagirana girangira. Twakwibaza tube bose niko babikora nta hari batamubwira ati mbaye ntarabyara ngira inkari z'umugabo ngira inkari z'umugabo ayambagurira amaro amarange mwese mukeneye za papa xide ubwo mwese mukeneye ko mbasasira tubwo icyo cyumba cya ubwo umuntu wanadusura mu rugo rwacu yakumva izo nkari n'iminuko
buri wese abyumva ukwe abyumva ukwe ese wowe udukurikiye wabigenza ute wakitwara mu gute ibyo ni ibibazo bishoboka cyane kubera ko niyo mpamvu tuba twazanye izi topic kugira ngo tuziganireho nawe bitekerezeho cyangwa se unabiganire n'umukunzi wawe rimwe na rimwe icyiza cy'izi topic rero fiete hari igihe tuyizana hari umuntu wenda binariho akahita aboneraho kuhita biganiraho n'umukunzi ugasanga mu kaza no muri comment akareba icyo abantu babivuzeho cyari ku bundi bantu akahita asanga wenda no kubivura birashoboka cyari birashoboka yes guys nange rero uruhande rwanjye ntago urujya kure cyane ry'urwugwa Miss Ruganze Poetess icyambere cyo kuba bibatunguye mwamaze gusezerana imbere y'amategeko wenda no mu rusengero n'iki byose n'ababyeyi bamaze kubabwira ngo uyu ni umuryango mushya twungutse of course kuhita wigumuruka ituva ahantu biragoye biragoye kwa rusanzwe namukunda utaramenya icyo kintu ahubwo ubundi wanabanza ukareba ngo ubundi ikindi kibazo ni iki ni ikihe twadufitanye aragukunda uramukunda urugo mu rwubatse neza nta kibazo kindi gihari na kimwe uretse icyo kibazo yifitiye nawe ubwiwe kimubangamiye nyine kubera ko ntawe uba byishimiye yego nawe nta ruhare yabigizemo icyo rero numva kitagakwiye gutuma musenga yego uburwayi bwo kunyara ku buriri ibizwi nka bed wetting cyangwa se enuresis no uburwayi bwo mu mutwe ni ikimenyetso gishobora kuba ikimenyetso cy'ubundi burwayi umuntu ashobora kuba afite gishobora kuba ikimenyetso kindi myitwarire wenda idasanzwe umuntu ashobora kugira ariko byakemuka ikibazo kiba cyavaho akenshi rero biboneka cyane mu bana bakiri batoya ubundi busanzwe kabona umwana ubundi ku myaka nk'itandatu wenda cya gitanu hari nini hari abana baba batakinyara ku buriri akenshi hano umwana w'imyaka itatu ku myaka itatu ubundi umwana ashobora gukoresha po imyaka ibiri ashobora gukoresha po akagenda kuvuga ati nshaka kuri po kajyaho ariko bishobora kubaho akagira ubwo bwivumbure akajya abyisorezaho ya hari n'abana b'abakerenya po batanayizi ariko akaba ashaka kunyara niba arara hasi cyangwa ku rutara agahamagara bakamujyana hanze ibyo urumva rero uko imyaka igenda ikura bidakosorwa ariko hari n'umwana ugiye imyaka 15 nawe akinyara ku aha nibyo rero turi kuvuga bivuze ngo ashobora no kugeza kuri vene akinyara ku buriri agateretana akajya mu rukundo ugateretana unyara ku buriri cyangwa se yajya akanguka agasanga yahanyara nawe biramubangamira rero ushobora kudevelopa n'ibindi bibazo agahinda kumva afite ipfunwe kumva ari wenyine cyangwa ntasinzire wa mugandi kugira ngo acunge rwose naza kunyara ku buriri urumva ni ikibazo ubwacyo kiba gikeneye kwitabwaho uwo muntu aba akeneye kunamwumva turi kubivuga nk'uburyo bwiza bwo kumukurikirana kuba umukunda kuba rero umukunda wakamufashije muri icyo kibazo wenda mukabiganiraho impamvu atabikubwiye mbere gusa nawe ushobora kumwumva kubera ko nta bundi buryo yabonaga ushobora kumwanga nabimubwira agatibika byagenda gute so topic twari tuyizanye rero kugira ngo mwumve ko bishoboka cyane ko ushobora gusanga umuntu afite ikibazo runaka utakekaga ko afite bikaba ngombwa kumwumva aho kumwumva ukamufasha mukagikemura cyane ko hari n'inzobere abaganga muganira mukareba ngo ese iki kibazo kiri guterwa n'iki cyane cyane ku bakiri bato ku bajene bakiri bato urubyiruko abajene abangavu n'ingimbi bikunda kugaragara ko baba bakinyara ku buriri kandi barakuze bikaba ngombwa ko uwo mwana umufasha hakiri kare atarakura akabicikaho bigakira akabivaho amazi atararinda inkombe atarajya mu bandi ngo bitangire kumutera ipfunwe bitangire kumubangamira sinzajya mbana n'abandi gute nyara ku buriri sinzajya nsura inshuti zanjye nzinyarire ku buriri atangira kwiheza kwiyazura ugasanga biri kumubangamira abandi bakajya kuryama bagasigara muri salo yewe sha kugira ngo njyewe njye nanaryama ndaba nirebera agafilime ugasanga nyine ntabwo byaba nawe biba bimubangamiye cyane ntabwo byabura pe so guys mwebwe nyine ntabwo abantu bafite ibyo bibazo ntabwo twabacira urubanza nta nubwo ari bonyine nta nubwo bagomba guheranwa n'ako gahinda ahubwo tugomba kubaba hafi yeah tugakurikirana ubuzima bwabo tukamenya ikibazo ikintu kibitera n'uburyo byakemuka nzabategura ikiganiro kivuga kuri icyo kibazo cyo kunyara ku buriri urengeje igihe
donc utari muri muri situasi ubundi hari umwana mutoya cyane turiya twana duto duto munsi y'imyaka ibiri ashobora kunyara kure akenshi kuzamura kuva ku myaka itanu kumanuka ku myaka wenda no ku myaka itatu dushobora gutorera ariko ubundi ntabwo umwana w'imyaka itatu nawe abatangiye ku abazi gukoresha ko uramuhitura ku buryo noneho atangira kunyara gata abyumva yego akubwira rero uwagize ibyago icyo cyiciro akakirenga nabi akagira ibibazo byo kugeza muri iyo myaka hejuru y'irindwi akazamura hejuru akagera muri za cumi na akinyara kubita muri venti ubwo ngo nawe ntago aba ari wenyine ahubwo ashobora gufashwa ubuzima bugakomeza rwose guys mwebwe mubyumva gute turashoje nawe mutubwire uko mubyumva mwakoze kubana natwe kuri M250 tv mu kiganiro rwanze cy'umunsi muri gahunda yawe ubyumva ute nkuko bisanzwe mumaze kubimenyera ya mu agitekerezo y'inyunganizi y'ikibazo mutwandikiye muri comment mutubwire turahari ku bwanyu team Ruganze Miss Ruganze and ni muhire psychologist dukomeze tubane mu biganiro byacu tugenda tubategurira cyane ja wakoze cyane ciao.